Masaha mu gitondo nibwo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango aha ni mu kagari ka Nyamagana ni mu mudugudu wa Mabera humvikanye inkuru y'inca mugongo y'umwana uri mu kigero cy'imyaka 15 wapfuye yiyahuye anyweye ibinini byica imbeba maze ajyanwa kwa muganga ngo barebe ko yakoroherwa ariko nyuma biza kurangira hasize ubuzima Ndayisenga Yiva yarafite imyaka 15 uyu mwana yapfuye yiyahuye akoresheje ibinini byica imbeba ababyeyi be ndetse na bamwe mu baturanyi be bavuga ko ngo uyu mwana ngatari ubwa mbere hagerageza kwiyahura kuko ngo mu minsi ishize nabwo ngo yagerageje kwiyahura ariko ngo baza kumurutsa irangira atasize ubuzima kuko twebwe twagiye mu gishanga tugiye kubagara imigozi njye n'umukecuru wanjye tuje nka saa tanu sanga ari mu rugo kwa mukecuru nyine arambwira ati mama ndarwaye ubwandi ufite mituweli fata mituweli ujye kwa muganga ngo nyine nzikanye ndangije ubwo aranyihorera ndizamukira ngeze aha ngaha njya aho umugabo wanjye yari ngiye kumwaka urufunguzo ngarutse simbura n'abana baraza arambwira ati jya kugura amata y'umwana wawe yiyahuye ndagenda ndayagura sanga aryamye nyine kwa mukecuru aba yabaye bamurukije bamuhaye amazi bamuhaye amakara yarutse nyine ibintu byose bikuze maze ubwo rero nibwo yagagaye agagaye umugabo wanjye twakoranye nawe yamubwiye azana n'abandi bantu bajya gushaka imodoka bazamujyana ikibingo Kuri uyu munsi nibwo yaje gufata ibi binini byica imbeba maze ngajya kubinywera kwa nyirakuru nibwo ngo bagerageje kumurutsa ariko ngo birananirana aza kujyanwa kwa muganga aho yaje guhita hasiga ubuzima aguye mu bitaro bya kaminuza Butare gusa ababyeyi be ndetse n'abaturanyi be bakomeza bavuga ko nta makimbirane bari bafitanye aho bibaza impamvu yaba yiyambuye ubuzima maze akiyahura bikabayobera gusa nanone bavuga ko ngo byaba ari amarozi yatererejwe umwana wabo bikagira aho yiyahura dore ko ngo no kwa muganga wasangaga ngo akubita abaganga ndetse n'abarwaza ndetse yikoramo na seromo bari bamuteye aho bavuga ko ngo bishobora kuba ari amarozi yaba yaratererejwe uyu mwana maze akiyahura kagira aho yiyambura ubuzima yarabyutse aza hano mu gitondo tugiye kubona nyine nko mu masaha ya saa tanu twumva ngo amanuka ajya kwa mukecuru we twumva baraduhamagaye ngo yiyahuye njye ndi kumva ari nk'uburozi kuko ntabwo byari bisanzwe kuko uwo mwana mu gitondo yari ari muzima tunari kumwe uko yagiye mu nzu rero genda kanywa iyo miti natwe twabimenye mu masaha ya saa sita ntabwo tuzi ikibazo yari yahuye bavuga ko ngo muri iyi minsi ingeso yo kwiyahura ikomeje kugenda ifata indi ntera kuko ngo hakomeje kumvikana imibare y'abantu benshi bakomeje kugenda biyambura ubuzima gusa nanone bakavuga ko ngo ibi atari ibintu bisanzwe kumva umwana w'imyaka 15 ashobora gufata umwanzuro nk'uyu ugayitse maze akiyahura dore ko bamwe mu baturage bari aha bavuga ko ngo umwana nk'uyu utari wakagira ibibazo bitandukanye by'ubuzima atagakwiye kwiyahura ntabwo ari uwa mbere wiyahuye ndetse nyarongo n'amakuru ku maradiyo urabona ko abantu imibare y'abantu bagenda biyahura baraniyongera abiyahura nabwo biterwa n'imyemerere yabo kuko umuntu ufata umwanzuro wo kwiyica agafata umwanzuro wo kwiyica uwo muntu sinzi umwanzuro aba yafashe n'ibyo mbemera kubera ko by'imyemerere y'abantu ibyo si n'umuco na bibiliya ntibyemera ntabwo yemera ko umuntu yiyahura ntagamunwa gakabije cyane kuko niba bituruka ku makimbirane y'abaturage duturanye muri uyu mudugudu nk'uko uwanjye bamugenje ntabwo byashoboka kubera ko hari amarozi urumva yuko niba umwana avuye kwa muganga igitwe akarinda agera Butare yikuramo saa sarumwe akarinda ubwo agira imbaraga zo kurwana n'iki gihugu biba bituruka ku ki umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Ruhango ku murongo wa telefone kugeza magingo ntagaratwitaba ndetse nabwo twamwandikiye ubutumwa bugufi nabwo ntagarabusubiza gusa iyo aza kubusubiza twari kumubaza byinshi ku rupfu rw'uyu mwana nimba koko icyatumye yiyahura ari amakimbirane yari afitanye n'ababyeyi be mu gihe bazatwitabira tukazagaruka kuri iyi nkuru
Muri iyi minsi ari kumvikana inkuru z'abantu bakomeje gufata imyanzuro nk'iyigayitse maze bakiyahura. Gusa na none wasangaga abantu biyahura ari abantu bakuru kubona umwana w'imyaka 15 ajya kugura ibinini byica imbeba maze akiyahura. Ababyeyi bavuga yuko ngo nta makimbirane bari bafitanye, ahubwo bakavuga ko ngo yaba ari amarozi umwana wabo yatererejwe ibyatumye ajya kwiyahura rikarangira hasize ubuzima. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, aha ni mu kagari ka Nyamagana, ni mu murenge wa Ruhango, mu ntara ya Majyepfo. Muri ubu ngubu ngiye ikintu nabona, numvaga yuko mwandenganura mbakamesha ibyanjye, umugabo yaba ashaka gukomeza kubana na mushiki we akabana na mushiki we nanjye bakama ibyanjye. Nibidakorwa amaherezo ndabona ari ukuzapfira mu mudugudu ndimo. Ni Mukanyandwi Clementine utuye mu murenge wa Nyamirambo mu kagari ka Kivugiza mu mudugudu wa Muhoza utabaza. Nyuma yaho umugabo we na mushiki baje bakamuhondagura biturutse kuba musaza we Clementine araje kumusura ari kumwe n'umugore we, bakamushinza ko yasambanye n'uwo musaza we maze si ukumukubita kakahava. Kwa gatandatu musaza wanjye wa Kimisagara yari kuza kunsura ariko avumbwira yuko aza ku cyumweru. Mbibwira umugabo arambwira ati nta kibazo azaze nzaba mari. Ku cyumweru umugabo ajya mu kazi, nubwira se kugiye mu kazi musaza wanjye ari buze kunsura urabuhari? Ati ndaba mari ndaba nahageze. Niho arangije nibwo yaje ku cyumweru azana n'umugore we n'umwana we. Ubwo yaraje asanga bagiye, amaze gusanga bagiye yamamagara inka nimugoroba saa 12 ahita aza arambwira ngo niko ngo wakiriye ngo basaza ngo musaza wawe rero ngo waserebuye ngo ndetse n'ikimenyimenyi ngo yanakurongoreye hano mu nzu. Eje ndamubwira se yandongoye abaturanyi bahari na nyiri nzahari ndetse n'umugore wahari. Nagiye kumva numva nkubise urushyi, kiye nkubita urushyi nahise maguruka. Ubwo nahise maguruka, maze guhaguruka ndamubwira ati rero kuko se ari akurongo byahese kandi yarazanye n'umugore we. Ubwo ngubwo ndangije agiye kunterura ngo acinye hasi mbanafashe mu mukandara gutyo, shiki wabaraje ngo ndabona ngo kakayango ngo ibintu ngo biba byakunye ngo biba byabananiye abayobozi ngo jye imbere tugende ngo batakwiciraho. Aba bagiye mu nzu bafashe ibintu byose barasahuye barabijyanye abayobozi bahari. Abayobozi bari nibane bashinzwe umutekano bari bahari ndetse n'abanyerondo bari bahari. Yarageje kubibwira ubuyobozi bagahora bambwira ngo ikibazo cyanjye bari kugikurikirana. Magingo aya n'urugi rwavuyeho ndi kurara hanze n'umwana. Nyirinzu niwe urubitsi. Oya nagare umugabo niwe warukuyeho. Ako nyirinzu yarakuyeho ruvaho, noneho nyirinzu arangije ararubika. Ubu umugabo ari hehe? Umugabo arimo arara kwa mushiki we, ni naho ibintu byo bibita. Akomeza asaba ko yakugombye kurenganurwa n'inzego z'ubuyobozi ngo dore ko kuri ubu umutekano ukomeje kugenda ugeramirwa, akagaragaza yuko ni hatagira igikorwa isaha ku isaha ubuzima bwe bushobora kuba bwajya mu kaga biturutse kuba mushiki w'uyu mugabo we afitanye umubano wihariye n'umwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze. Muri rusange rero mwabansaba ko mwandenganura kuko ubuyobozi bwo hasi nta kintu burimo kumarira kandi ndimo kurara hanze. Impungenge mfite ni uko nshobora kuba nahasiga ubuzima ndetse n'umwana wanjye yajya ku ishuri akahagirira ikibazo kuko mushiki we magingo yaravuga ngo ntabwo nzamubanaho. Icyo nkeka gishobora kuba kibyihishe inyuma ni uko wenda mushiki we ashobora kuba aziranye n'ubuyobozi bwo hasi n'uw'akagari. Kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'uyu Habimana Kasi avuga ko yasenyura urugi arimo aritabara ndetse akagaragaza yuko atiteguye no kuba yasubirana n'uyu Clementine. Urumva njyewe barankingira nagiye mu nzu baramubwira ngo naza mfungirane. Urumva nta bundi buryo nari mfite bwo kuba nasohoka mu nzu. Urumva rero nicyo cyatumye urwo rugi ruvaho, kandi hari umuntu ugira gereza mu rugo rwiwe, hari gereza iba mu rugo rw'umuntu. Buriya none se ko ku cyumweru yanzaniye ibibazo byiwe nawe akambwira ngo ntagakeneye kubana na Mayibobo, nawe ndahenda mubwira niyo nimutakeneye kubana na Mayibobo reka mbe nigende njye gucumbika umunsi uzumva unkeneye nyine uzakeneye uzamvugisha utekereze ku bibazo byawe.
ku murongo wa telefone twongeye tuvugisha umuyobozi w'aka kagari ka Kivugiza amaze kumva iby'iki kibazo ahita dukupa. Nitwa Remi Ngabo nziza ndi umunyamakuru wa televiziyo BTN. Ndifuza kubavugisha ku kibazo cy'umugore witwa Mukanyandwe Clementina uvuga yuko ku munsi gw'ejo yatewe n'umugabo we bari bamanije gisaga imyaka ine akamusahura ibikoresho byo mu nzu. Ndi muri aterema rero tuza kuvuga n'uvuye muri aterema ko nagiye gushyingura. Ndi muri aterema rwose nagiye gushyingura nyuma tukaza kuvugana. Ukurikije ibivugwa n'umugore Clementine ndetse n'uyu mugabo we Kase ntawatinya kuvuga yuko isaha ku isaha uyu mugore ashobora kuba yasiga ubuzima muri iyi nzu nk'uko bigenda bigaragarira amaso.